Bundi kunywa byose bitsirika icyaka, kurya byose bigatsirika inzara. Weho nakumvisha umeze nka ba bandi bavuga ngo inyota ngo ni kimwe n'icyaka. Inyota n'icyaka? Oya, ntabwo ari kimwe. Kandi wumva inyota ari inyota, n'icyaka ari icyaka. None se nyine kuki abandi bavuga yuko ari kimwe? Icyaka gitandukaniye he n'inyota? Icyaka? Icyaka uba wumva uri gushaka kunywa. Ushaka kunywa. Ubundi se icyaka kiri mu yihe nshinga? Ni ukwaka. Kwaka. N'umuriro se? Kwaka. N'umuriro. Nk'umuriro, urumva kwaka n'ubundi umuriro ni wo waka. Urumva icyaka bishobora kuba bituruka ku nshinga yo kwaka. Yo kwaka. None iyo ufite icyaka rero, uba uri gushaka gutsirika icyaka, ukanywa nk'amazi. Ibyo ndi kukubaza ntabwo ari byo uri kunsubiza. Urambwiye ngo bituruka ku nshinga yo kwaka, kandi nakubwiye icyaka. None se kwaka cyayagiye he? Kuyikuyemo uyishyize he? Oya. Nose iyo bita inshinga tandukanye n'ijambo. Iyo ari inshinga aba ari ijambo rigufi. Ahubwo nakubonye weho ushoboye kuntera icyaka ari wowe. Ah, icyaka uragisangana. None se ubwo wakimara ute? Cyaka. Cyaka urakisanganiwe. Nyine ubwo kugira ngo nkishire se Njyewe ntabwo bizagenda gute? nagutera icyaka. Kugira ngo ushire icyaka ugomba kunywa, ariko ukanywa nyine icyaka wakumva iyo ubundi iyo uri kunywera icyaka uranywa cyashira ukarekera. Ariko inyota yo ni nka kwa kundi umuntu anywa inzoga. None se nk'icyo unteye, ubwo ngubwo ndagikizwa n'iki? Ni amazi.